Twarabakundaga, twarabakundaga. Umutima uracyari mu gahinda, ijwi riracogora nk'iry'uwatakaje byose, ijisho rikagenda rishakisha aho ryashakisha amarira ariko ntirihabone. Twarabakundaga, nta jambo risigaye rifite imbaraga zisimbura izo nzirakarengane twabuze, nta mutima usigaye utari mu cyunamo iyo amateka yacu avugwa. Rwanda rwacu, igihugu cy'imisozi igihumbi kigeze kubamo amahoro n'ibyishimo, abana bagaseka batinya nta kintu, ababyeyi bakarira mu rukundo no mu bwuzu. Ariko haje igihe amateka yanditse amarira, igihe amaraso yasimbuye amazi, igihe ubuntu bwabuze aho buhagarara. 1994, umwaka utazibagirana, umwaka wanditse amateka y'agahinda, igihe Jenoside yakorewe Abatutsi yasize igihugu cyuzuye intimba n'ibikomere. Twarabakundaga, abo twahoraga twita abacu, abo twasangaga mu ngo, mu ishuri no ku isoko, abo twasangiye ubuzima n'inzozi zacu. Hari ababyeyi babuze abana babo mu maso yabo, hari abana bakuze batamenya icyo guhamagara mama bisobanura, hari imiryango yasenyutse burundu, igihugu gisigara kimeze nk'igikombe gifunguye. Twarabakundaga. Ntitwibagiwe uko batwaye ubuzima bwabo, ntitwibagiwe ijwi ryabo ryarangiye mu gahinda, ntitwibagiwe inzozi zabo zaciwe mu gicuku batageze aho zari zibajyanye. Ariko se, ese amateka yacu ararangirira mu marira gusa? Oya. U Rwanda rwahisemo kubaho, rwongera kubyuka mu ivu, rwiyubaka buhoro buhoro, rwubakira ku kuri, ku bumwe no ku buntu. Twarabakundaga, uyu munsi turibuka ariko tunubaka ejo hazaza, turinda amateka yacu ngo atazongera kwisubiramo ukundi. Abazize Jenoside, ntimwapfuye ubusa, amaraso yanyu yabaye imbuto z'ubumwe n'ubudaheranwa. U Rwanda rwabayeho, ruracyahari kandi ruzahora ruhari. Twarabakundaga, ariko natwe dusigaye dufite inshingano zo kubaho neza, gukunda igihugu cyacu no kubaka ejo hazaza ahatagira urwango. Nimucyo twibuke, twibuke ariko twiyubaka, twibuke ariko twunga ubumwe, twibuke ariko duharanira amahoro. Kuko amarira yacu atari ayo guhora atemba gusa, ahinduka isomo ryo kubaka igihugu cyacu cyiza kuruta uko cyahoze. Twarabakundaga, ariko ntimwatandukanye natwe, muri mu mateka yacu, muri muri twe ubwacu, mu gihugu mwatubereye urumuri. Nimuhumure mu mahoro, twe tuzakomeza urugendo dushyize hamwe, dukomeza twibuka, dukomeza kubaho. Twarabakundaga, ariko u Rwanda ruzahora rubibuka. Hari n'ijwi ryahise rihora riduhamagara mu mutuzo w'ijoro, rikatwibutsa ko amateka atari amagambo gusa, ahubwo ubuzima bw'abantu babayeho ariyo mateka, bagaseka, bagakunda, bigarurirwa n'urupfu rutabateguje. Twarabakundaga. Hari abagiye batararangiza kuvuga inkuru zabo, hari abagiye batarasoza urugendo rw'inzozi zabo, hari abagiye bafite ejo hazaza heza ariko bahagarikwa n'icuraburindi ry'urwango. U Rwanda rwararize, rurira amarira y'amaraso n'agahinda, ariko ntirwacitse intege. Rwiyemeza kongera guhaguruka, rwigira ku mateka yarwo, rwubaka inzira nshya y'icyizere gikomeye. None uyu munsi iyo duhagaze turatuza tugatekereza, tubona ko ubumwe bwacu ari ubuzima bwacu, ko urukundo rwacu ari rwo rugingo rw'igihugu, kandi ko kwibuka ari inshingano idusigasira twese. Twarabakundaga, mugende mu mahoro, mutuze mu mitima, natwe tuzakomeza kubaho tubibuka, dukomeze guharanira ukuri n'ubumwe kuko ari bwo murage mwadusigiye. Yari umwari utari umwasama, umwari uzira icyasha, umwari muto utari gito, watojwe uburere n'umuco. Yari udasabiriza usaba Imana ubupfura n'ijuru. KNJS niyo mazina niswe, twarabakundaga.